Niba koko ukoresha imbuga nkoranyambaga umunsi ku munsi, izo dukoresha hano mu gihugu cy'u Rwanda nka Instagram, TikTok, Facebook na YouTube, za X n'izindi, ushobora kuba warabonye umubyeyi ukoresha izina rya Nyirabutarure uri kuzamuka mu rwenya rwo mu Rwanda. Uyu munsi utondetse abagore bari mu ruganda rw'imyidagaduro ya sinema hano mu gihugu cy'u Rwanda, ukavuga abarimo gukundwa n'abantu batari bake ku mbuga nkoranyambaga, ukibagirwa izina Nyirabutarure. Ndatekereza ko sosiyete ubivugiyemo harimo abaguca mu ijambo bakubwira ko hari izina wibagiwe gushyira mu ba top 10 bagezweho hano mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu mubyeyi afite inzozi nyinshi yari yarakuranye zo kujya mu gisirikare, abamuca intege, umuryango no kubaka izina. Uyu munyarwenya Nyirabutarure ushobora kwibaza ngo ubuzima bwe bwite ni ubuhe, nyuma ya kamera babayeho ute, ni gute abana n'umuryango we umunsi ku munsi. Ibyo byose ugiye kubimenyera muri iyi nkuru itari buze kuba ndende hano kuri NBE Zoom. Mbahaye ikaze, njye nitwa Sana, inkuru zacu kuri kwawe. Wibuke gukanda buto ya subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi. Ubundi amazina ye bwite yiswe n'ababyeyi ni Nyiraharerimana Lucy, akaba afite umugabo n'abana 4, atuye mu karere ka Musanze mu murenge wa Muko mu ntara y'Amajyaruguru. Uyu mubyeyi atunzwe n'ubuhinzi ndetse kuri ubu abufatanya no gukora urwenya ndetse no gukina filime. Bamwe mu babonye amashusho ye ku mbuga nkoranyambaga bamufata nk'umunyacyaro, bigatuma bavuga ko akwiye kuguma mu buhinzi, iby'urwenya akabiharira abanyamujyi. Mu kiganiro uyu mubyeyi aherutse gukorana n'ikinyamakuru Igihe, Nyirabutarure yavuze ko abatekereza batyo badashobora kumuca intege, ndetse ko azakomeza gukora urwenya kugeza ateye imbere, akaba yanakwandikwa mu bitabo. Aganira n'Igihe yatangaje amagambo agira ati: njya mbona abantu bari kwandika ngo mbese buriya afite abana, mbese afite umugabo, mbese afite imyaka ingahe. Nagiye mbasubirizamo ariko ntibabimenya. Narababwiye ngo abantu bagende bamenye ibyabo, njye ibyo ndimo ndabizi kuko ndi mu kazi. Nyirabutarure yavuze ko kuva akiri muto yahoranye inzozi zo kuba umunyarwenya, ariko akabura inzira abicishamo, ariko ko inkono ihira igihe. Yasobanuye ko umuhungu we witwa Salimu Bizimana ari we umufasha gukoresha imbuga nkoranyambaga, ndetse ko ari we ureberera inyungu ze, gusa ngo biracyagoranye ko yabikora kinyamwuga kuko nta muntu afite washora amafaranga mu mpano ye. Nyirabutarure yavuze ko ashaka gutezwa imbere n'umwuga w'urwenya, ariko ataretse ubuhinzi, ahubwo nawe akagira abamuhingira, akerekeza umutima kuri iyi mpano yo gukina filime. Abitangaza yagize ati: munshakira abaterankunga banzamure ku buryo nanjye noneho nagera ku rugero rwo kuzajya mfata umukozi nanjye nkamuha akazi akajya kunkorera mu mirima yanjye, hajya muri komedi. Nyirabutarure yasobanuye ko yatangiye kuzenguruka imirenge itandukanye mu buryo bwo kwegera abafana be. Aherutse gusura abo mu mujyi wa Kigali, agera kuri Kigali Convention Center arayitangarira, ashimira Perezida wa Repubulika Paul Kagame ukomeje kugeza iterambere ku baturarwanda. Yavuze ko iyo ataba Perezida Kagame bitari gukunda ko umugore nka we wo mu cyaro agira ijambo nk'uko bimeze uko. Yagize ati: none se iyo Perezida Kagame atatuyobora neza, ubu mba mfite ijambo ryo guhagarara imbere ya kamera nkagira icyo mvuga? Uyu munyarwenyakazi kandi yavuze ko iyo biba bishoboka n'abagore babyaye bakamererwa kujya mu gisirikare, yari kukijyamo afite intego yo kujya mu mutwe w'ingabo zirinda umukuru w'igihugu. Nyirabutarure yagaragaje ko afite icyizere cyo gutezwa imbere n'urwenya, nyuma y'aho atangiye kugira uruhare muri filime nyarwanda zinyura ku muyoboro wa YouTube, zirimo iz'umunyarwenya ukomeye cyane Dr Nsabi, Bijiyo Bija n'abandi benshi. Gusa avuga ko bitari byagatangira kumwinjiriza amafaranga neza ku buryo yavuga ko yatangiye gutungwa nabyo, ariko ko afite intego yo gukomeza kubikora kugeza bimuhinduriye ubuzima. Nyirabutarure kandi yahishuye ko yifuza gutera imbere mu rwenya no gukina filime, akaba yagera ku rwego rwa Dr Nsabi cyangwa akamurengaho, dore ko yizera ko uyu musore we amaze kubaka izina. Yitwa Nyirabutarure, Nyirabutarure ukundwa n'abanyarwanda,
gusa amazina ye nyakuri mwamenya ni uko yitwa Nyiraharerimana Rusi. Ni uwuhe muntu wundi wumva twakuzanira amateka ye bwimbitse? Ni gute wakumva ko hari undi muntu twakuzanira amateka ye ku buzima bwe bwite bwa buri munsi? Ubishyiraho muri komenti. Kugeza uyu munsi Nyirabutarure akomeje kugaragara muri filime nyinshi zigiye zitandukanye, ko mu Irebero TV hari iyitwa Ibyo ku Ngoma, Ibya Rubanda, hari kwa Ndaranyabutumwa. Asigaye ndetse agaragara no muri filime nyinshi akorana n'ibyamamare muri sinema bituye mu mujyi wa Kigali. Gusa abantu benshi ntabwo bahwema kumuca intege mu makomenti, kuko nta muntu ubura abamuca intege. Nyirabutarure wakomeza avuga ko muri komenti yazisoma we abona ko hari ababa bamushyigikiye, gusa hari n'abandi bakomeza kugenda bamwandikira komenti zidashisha ndetse zidashinga, bamubwira bati ibyo ntabyo ushoboye wa mukecuru we, bivemo ujye mu bindi. Nyirabutarure we iyo muganira akubwira ko nta gahunda afite yo kubireka, akubwira ko azabikora kugeza ku mwuka we wa nyuma ahatiriza umunsi ku munsi. Nk'uko yakomeje abigarukaho, yakomeje avuga ati njyewe icyo mbura ni ikibazo cy'igihe ndetse n'amafaranga menshi n'abaterankunga bakomeye cyane banzamura, kuko ndahamya nshidikanya ko impano nyifite, ariko nyine bitewe n'uko nta baterankunga mfite, nicyo gituma nyine abantu benshi bakomeza kumbona muri iyo sanse, abambona muri karitsiye ndetse n'abantu benshi. Gusa kuvuga ko nta gucika intege ndetse amagambo yose bamuvugaho atamuca intege, ahubwo bavuga ko gukomeza guhatiriza ndetse ugahasoringa ugahura n'ibyo bigeragezo ari byo bikugira umuntu ukomeye, kuko burya umuntu ukomeye ni umuntu waciye mu bikomeye akagira ibikomere, hanyuma nyuma yo kugira ibikomere ibyo bikomere akabikira agakomera, nibwo aba umuntu ukomeye. Nyirabutarure we bakubwira ko nta gahunda afite yo guhagarara mu rugendo rwe rwa sinema. Ese Nyirabutarure mwebwe mwumva iyi nkuru muramushyigikiye? Muramushyigikiye mwumva ko agomba gukomeza, cyangwa namwe muramubera nka ba bandi bahora bamubwira bati ibyo bivemo, va muri ayo, nta kintu kirimo, igendere ubivemo? Ubishyiraho muri komenti kugira ngo tujye dukomeza kubana no mu zindi nkuru za buri munsi. Hanyuma wibuke gukanda iyo buto ya subscribe, ukande like, wisharinge video kuri bagenzi bawe, wenda wasanga harimo bamwe bamuca intege, gusa tukajya ducana intege ahubwo tujye tumutivana. Mbaye ikaze no mu zindi nkuru ziraza kuba zitambuka hano kuri NBE Zoom. Ciao ciao, hasta la vista.